ことを伝える言葉がないのはきっと言葉に頼らずあなたのことを抱きしめて愛つ Andar aqui. Bite Shambaru? Makurura? Iminsi myinshi. Uragenzwa n'ubuhoro se none hora ko atari uherutse kumpamagara. Cya gusa nari ngukumbuye tu. Ngaho mbwira. Kugira ngo byari byinshi akakubwira mwana. Yamurigurije mu 70 nyamura akabazo. Nakuvuga mu kitari. Shambaru 70 yose koko. Urumva nayakura hemwa. Kandi ikindi cya kabiri nawe urabizi ko amafaranga menshi akugora kuyishyura. Cyokora nakorera nkatarani mwana wa mama rwose ntacyo nakubeshya. Hanaho nagukinga 70 ntayo mfite pe. Umunyarwanda mukuru abyumvise aravuga ngo n'agatoni kava kwihagaze. Akazuga tole da n'agatoni kava kwiguye. Bari jegwe. Yambaru. Yambu nukamburwa bana. Sizi ko ariyo mvugo y'abazungu Ibyaruka. Rukara. Babishika. Shika. Nta kibazo. Gano mbwire. Nakubwira iki ko mbona tubazo tukomeje kujya tunywa kwa mama. Ariko se uhorana ibibazo. Agiye wari wambwira ngo umunezero ngo uyu munsi ibintu byagenze neza. Ni ibibazo gusa. Oya ariko hegere. Ntabwo urabizi nasi ntabwo njya nkubwira ni ngo tunywa akantu byagenze neza. Ko se Shambaru. Harya ngo nari nkwemereye angahera. Niyo senkana. Senkani haki imitwe yawe ni umunsi. Yewe nkwemereye amafaranga 50,000. Nari senkana da. Nkubwiye amafaranga 50,000. Mereza 40 ntacyo irindi 10 simbora ndikora. Sembere. Emereye 50,000 turashaka 50,000. Mereza na 5. Wa mugabo. Reka wowe nzakwishyura bidatinze byari byarabiretse. Okay, reka nze nyaguhe ariko uzibuke. Yabona ariya yose ukajya ngo nayaguha nagerega afite ibibazo. Ni 30 subiramo rebe. Ntabyo nsubiramo. Wakoze cyane wakoze. Sawa ntacyo. Wakwiye umunsi ko ndeba itariki z'ikimina zarenze ko nta ubuzima. Ahubwo se zahari wayo ayizakura. Ariko zahari we nta kintu abwiye. Kimiko. Buri gihe namuhereye amafaranga ubu akeka ko nayamuhaye burunura, akeka ko buriya namugabiye ko umuntu agabira undi nkareka muhamagara ndebe wenda. Yanyishyuramo n'ibihumbi 10 da ariya wasanga heze. Arayifata se baho. Ndabona yanze kwiyita usagira ngo iwe simpazi yakanye wari yakanzahara arakaruka ko Angelo simuntu numvisha ko magawe cyangwa nisomo kureba uwo ari we rero hakiri kare nyahomba nihishaga kumangira ibanyu bishyuza Angelo ubiretse ajye kureba umuntu uri gukomanga uwo ari we nyarutse akaba ari maso bite mwana amakuru sora hari se Yes. Naza kuza umubwire ko nzahari yaje mushaka cyangwa se ndaza no kugaruka dore
aracyari igihe aracyari amasaha Seshani bande bari baje hano umugabo waruteteye bakava akaba ibyo bibarira niba kirogoresha mba anje nyine nanjye nyaruke ndi kubaza kuzanira amazi umukoresha umwe n'ubundi ejo cyangwa ejo bundi nanjye nshobora kugenda ariko tugakomeza tuganira nta kintu bitwaye nanjye nyaruke ni mu minota mike ndabanje rwose bite mugabo bite cyane uriya mugabo ko yarubiyera anje bite cyane papa arahari kuna ringarutsemo araza nimugoroba tugende reka mutegereze nabi ihore cyane ihore kamutegereze uko aho hari wicaye hari kamwe mutegereje gatoya shaho si ngombwa kumutegereza aya ni ubundi uramushakira iki kumaze iminsi umushaka mwana rwose by'abagabo babimenye mwana wese shaho urambaza gutyo ntabwo ari ibintu bikomeye cyane n'udufaranga nari naramugurije ariko si iyi shati uri kuyitera ute mwana mu bushobozi bwo kuvugana n'Imana nayibaza cyane ukuntu yaduhanze dore bagira batya sha kubitamo umukunzi ishati neza karambura se karanga kikawe nagakize karuhija bir Mugumyahonga Memuri Sha ibyo mbonye ndabibonye sha ndakubonye n'ubonye we bite waje ndashaka kubwira ikintu kikugenza hano karuhija minka nje kureba ya mafaranga amafaranga se niho wayareba oya namukomaga kabuga wamugobaga kabugusa hano ni mu rwuri nsobanurira hano ni mu rwuri namukomaga kabuga hafi ibyo byihora shaka ikindi umbwira namukomaga kabuga oya mbombwira muri amafaranga ariko se amafaranga naguhaye ntabwo yazi muri amafaranga yambwira naguhaye 35 sawa niyo nashakaga akira ubwo ibyo ngusanzemo hasigaye inoti ya 5 akira aho we koyo we aho we ibyo mboneye kwambara sha yewe aje Kigali se ngiye kubara amazu ucunguye taranisha ndebe ino foto ko hari ahantu azayicikira sha iyi pica nanjye ndeba hazayicikira ariko ntago bikwiye papa cacaka tarantuza iminsi umuntu azihingira sha